ntabwo mbizi nimba nciye bugufi buriya yego hari igihe tubona umuntu atuje inyuma ariko umutima uri gusakuza hari n'igihe nyine umuntu atuje aba atuje ariko njye mbona kwishira hejuru nta kintu bimara. Ubundi ibintu byose tubona turi naha mu isi ni ntizo. Umugore murabana ukamukunda cyangwa ugakunda umugabo wawe, ejo utabigishijwemo inama bakamukwambura, Imana ikamuhamagara akitaba. Ntashobora kuvuga ngo hoya ngo urumva, ni nk'uko Imana ishobora kuziga igatwara umwana. Hanyuma aho bijya gupfira rero nuko ibintu byose tubyita ibyacu. Kumva inzu ni yawe, n'ubuzima ni ubwawe ubwigengaho, n'umutungo ufite n'uwawe, ariko umuntu agizwe n'umwuka, ubugingo n'umubiri. Hanyuma mu gice cyitwa ubugingo harimo ubwenge, kamere, amahitamo, amarangamutima, niho hafatirwa ibyemezo. Aho mu marangamutima rero niho hakomereka. Impamvu mvuze ngo abo bantu bo babimenye kera badutanze ikintu gikomeye, nuko rero ntekereza ko natwe tugomba guhindura imyumvire, tukamenya ko kujya kureba umuntu ufite umukansara bitavuga ko wagwaye mu mutwe. hari n'abavuga ko twe hano mu Rwanda rushobora kuvuga ati umuntu ugira depression ni umurengwe. Iki kintu bivuga iki? Turi abantu bamenyereye imibabaro iremereye, ariko ntuzakine no mu mubabaro w'umuntu. Buri mutima wose wimenyera uwawo mubabaro, niko Bibiliya ivuga. Ntibivuga ngo wowe ibyago kuko wanyuze mu bintu bikomeye cyane ukabasha kubyitwaramo, ntabwo bivuga ngo ngewe ndi bubashe kugira imbaraga zingana n'izawe. Abadamu ikintu gituma ari bo ku isi bagira depression nyinshi, ni nabo bagira imirimo myinshi. Urumva, ntanga urugero, ibimenyetso nk'icumi byibuze waba ufite bishobora kwereka ko umuntu yugarijwe na depression. Nubwo musaba igihumbi nabikubwira. Hanyuma ntekereza ko reka mbwira abantu badukurikiye ikintu bakwiye kwitondera. Inkuru nziza TV. Yego, twongeye kubasuza abakunzi b'Inkuru Nziza TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muherereye mwese, uri mu Rwanda, muri East Africa, i Burayi ndetse na Amerika. Aho uri hose ku isi ukaba ubasha kumva ururimi tuvuga, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Niba utameze neza ndakwifuriza kumera neza, kandi niba umeze neza ugire nk'umuntu umwe byibuze cyangwa babiri usangiza kuri ibyo byishimo ufite, uwo munezero ufite, n'umugisha ukomeye kugira ngo n'undi abashe kuba yawugira. Yego, kandi nkwibutsa ko niba utarakora subscribe wayikora, kuko n'umugisha ukomeye, ni inkunga ikomeye. Ntako tuba tutagize kugira tubageze ibintu byiza, kandi nk'uko izina Uwiteka yatwise Inkuru Nziza, nta kindi tugomba gukwirakwiza inkuru nziza hose ikagera kuri bose. Yego, twagendereye umupapa wacu dukunda, Pastor Desire, abenshi muramuzi, twamugendereye. Pastor, umeze neza? Shima Imana. Ndakomeye. Twapanze igihe kinini bikagenda bipfa bitewe na gahunda nyinshi muba mufite, ariko iki nicyo gihe Imana yashimye. Yego. Twishimiye kubana nawe, nibwo bwa mbere twabakira kuri chaîne yacu, akuri inshuti yanjye, tuguhaye ikaze. Murakoze, nishimiye ikaze kandi nshimiye n'abadukurikiye. Reka dutangize isengesho kugira ngo ibyo tugiye kuvuga tugiye guhereza abantu biberwe n'Umwuka Wera. Mana, mu izina rya Yesu ndasenga kugira ngo ubuntu bwawe bubane natwe, duhe ibihe byiza. Niwe uzi icyo buri mutima wose ukeneye, aba ari icuha, kandi ndagushimiye ko ufite ibyaduhaza twese. Ubuntu bwawe bubane natwe n'abakurikiye Inkuru Nziza, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yego, tubahaye ikaze nanone kugira ngo tuze kubana.
Pastor, turaza kuganira ku ngingo ariko sinzi ko turapfa kuyirangiza uko bikwiriye, ariko turagenda tunoshaho kugira ngo n'ubutaha twazagaruka tukongera tugahura tukaganira kugira ngo dukomeze duhereze, duhugure, dutange n'ubumenyi runaka, ndetse kugira ngo tubashe gutsindagiza uru rugendo rugana mu ijuru, tugire ngo roho nzima mu mubiri muzima. Yego, dushaka kugira ngo tuganire tutizimbye mu magambo, ntaravuga ku kintu tugiye kuganiraho. Nakubaza ngo ni iki kigutera imbaraga gukomeza gukora uyu murimo utiganda? Umurimo ni umuhamagaro, ni impano, nibyo nkwiriye kuba nkora. Hanyuma ikintu kigaragaza impano yawe ni ikintu wakora udahembwa, ukagikora amasaha arenze, ugakomeza ukabikora imyaka yose usigaje kubaho kandi ukumva ari umunezero. Hanyuma abo bikorera bakakubwira ko ubikora neza. Ibyo bintu rero ntekereza ko ntawabireka, ni umuhamagaro. Yego, ngewe nkuzi igihe kinini ukora uyu murimo kandi sindabona ucogora kuwukora uko bikwiriye. Hari n'abagenda, hari n'abo ushobora kuba mwaratandukanye ariko bagacogora, ahubwo ugakomeza. Ni irihe banga? Ni banga sinzi niba navuga ngo ni irihe. Ndashimira Kristo yamfashe kubera ko n'abariya nabo bacogoye barabishakaga ariko bigira igihe biranga. Buriya umusirikare yarasiwe ku rugamba ntabwo twavuga ko ari ikigwari. Iyo umuntu ari ku rugamba wese ashobora kuraswa. Turabasengera ngo Imana izabagarure. Hanyuma abagihanyanyaza bakomeze bikomeze ku Mana. Niyo ni agwanana natwe, ni imbaraga zacu, agenda dufasha. Hari nk'umuntu ushobora kuba ageze aho ananiwe, akagera aho ananiwe, haba mu murimo cyangwa mu buzima busanzwe, n'icyo wamubwira nk'inkomezi kugira ngo akomeze atere intambwe? Kunanirwa bibaho, kuko Dawidi yaravuze ngo Uwiteka asubiza intege mu bugingo bwanjye. Birumvikana ko aza gusubizamo intege hariho gucogora. Ntabwo waba uri ku rugamba ngo uvuge ngo intege ntizizashira. Bibaho. Ikintu namubwira ni uko Uwiteka ari kumwe natwe. Kubera ko Satani ahantu yinjirira aducogoza, akwereka kuri wenyine, akwereka ko nta sapoti n'imwe ufite. Ariko ijambo rivuga ngo ntutinye ryanditse inshuro 365 muri Bibiliya. Ijambo rivuga ngo ntiwiganyire ryanditse inshuro 300. Urumva ko hafi buri munsi arakubwira ngo ntutinye, wikwiganyira, ndi kumwe nawe. Yavuze ko azaba ari kumwe natwe kugera ku mpera y'isi. Yego, buriya nkunda kubwira umuntu ikintu turi kumwe, ariko ku ruhande rwanjye nkunda ibintu ukora kandi ndagukunda cyane. Ndabigushimiye. Nakubaza ngo ese niki kigushoboza guca bugufi? Ntabwo mbizi niba nciye bugufi. Buriya hari igihe tubona umuntu atuje inyuma ariko umutima uri gusakuza. Hari n'igihe nyine umuntu atuje, aba atuje. Ariko ye mbona kwishira hejuru nta kintu bimara. Ubundi icubahiro cy'Imana kiraremereye ku buryo ucikoreye utabona umwanya wo kwishira hejuru. Ntekereza ko icyambere ni ubuntu bw'Imana budushoboza, kandi iyo ukiri mu kubaho kw'Imana, nkunda abankurikira akantu ngiye kuvuga barakazi. Iri zina dukorera, ndavuga izina rya Yesu, hashize imyaka 2000 ari ristare. Amavi yose arapfukama, indimi zose zihamya ko Kristo ari Uwiteka. Ubwo nkeneye kugereka hirya Desire, bimwe bita kubaka izina. Ubwo ijyanye nzaryubaka nsige rigeze ko umuntu amara imyaka 80 akaba agiye. Ubwo isimba ikeneye ibyo. Iryo dukorera rirahagije, riramamaye, niryo rikiza. Iyanye nta kintu ryamarira umuntu. Rero ntekereza ko ibyo ni ukwibesha mu by'ukuri. Yego,
bafite utuntu twinshi twatumye. Hari ikintu hari ahantu wigeze kubwiriza nateranye muri presentation yawe uvuga amagambo angumamo cyane ashashize igihe kinini. Uri present ati nitwa Desire, ndi umugabo wubatse, ufite umugore natijwe n'abana natijwe. Kubera iki wabivuze uko nguko? Yani ibintu byose tubona turi naha mu isi ni ntizo. Umugore murabana ukamukunda cyangwa ugakunda umugabo wawe, ejo utabigishijwemo inama bakamukwambura, Imana ikamuhamagara akitaba. Ntashobora kuvuga ngo hoya ngo urumva. Ni nk'uko Imana ishobora kuziga igatwara umwana. Hanyuma aho bijya gupfira rero nuko ibintu byose tubyita ibyacu. Kumva inzu ni yawe, n'ubuzima ni ubwawe ubwigengaho, n'umutungo ufite n'uwawe, ariko nawe ubwawe iyo uhamagawe ntureka kwitaba. Yego. Birumvikana cyane, urumva narakagendanye ndagakunda cyane. Tugana no kumuso tujyana nyine twinjira mu ngingo twateguye, dushaka kugira ngo tuganire kuri, ntekereza ko nibyo tugiye kugana n'ibyo wari uvuzeho, kuri depression. Depression ni ikintu kimaze gufata indi ntera, si mu Rwanda gusa, ni ku isi hose. Kenshi usanga idatinya n'abafite ibyo ngibyo bita ibyabo, wari umaze kuvugaho. Ese ubundi nahera nkubaza, ese depression ibaho cyangwa ni bimwe byo muri siyanse twidusoma gusa? Ntabwo ari siyanse. Abatesalonike 5 ba mbere 23 na 24 hagaragaza ko umuntu agizwe n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Hari ibihugu biteye imbere cyane nk'Ubushinwa, Uburasirazuba bwo hagati, Abanyamerika, bo babizi nko mu 1600-700. N'uburyo bagiye bubaka ibihugu byabo bashingira kuri ibyo bice bitatu. Niyo mpamvu nsubiye inyuma ho gato, umuntu agizwe n'umwuka, ubugingo n'umubiri. Hanyuma mu gice cyitwa ubugingo harimo ubwenge, kamere, amahitamo, amarangamutima, niho hafatirwa ibyemezo. Aho mu marangamutima rero niho hakomereka. Impamvu mvuze ngo abo bantu bo babimenye kera, badutanze ikintu gikomeye, nuko ubona hafi nka buri muturage aba afite umukansara we, kuko bazi ko umuntu wese ahura n'ibibazo, ariko bamenya n'uburyo bari bwite ku muntu bakurikije. Twebwe ubu nk'uko wari uvuze, natwe biriho birazamuka cyane ibijyanye n'ihungabana, ariko turashimira leta ko hafi nko ku kigo nderabuzima ahenshi hari abakansara. Rero ntekereza ko natwe tugomba guhindura imyumvire, tukamenya ko kujya kureba umuntu ufite umukansara bitavuga ko wagwaye mu mutwe. Ni nk'uko wagira umuriro, ni nk'uko wagira ikindi kibazo icyo ari cyo cyose. Ibintu biri normal. Yego. Nk'ubu nkubwiye ngo mvuye kureba, wenda nkabwira ko mvuye Indera. Ati byakaze. Ahita utangira kunyikanga, ariko niba umaze igihe kinini udasinzira, ukaba umaze igihe kinini ufite umutwe udakira, ni ibintu bisanzwe ko washaka umuntu ugufasha. Yego. Hari n'abavuga ko twe hano mu Rwanda rushobora kuvuga ati umuntu ugira depression ni umurengwe. Iki kintu babivuga iki? Turi abantu bamenyereye imibabaro iremereye, ariko ntuzakine n'umubabaro w'umuntu. Buri mutima wose wimenyera uwawo mubabaro, niko Bibiliya ivuga. Ntibivuga ngo wowe ibyago kuko wanyuze mu bintu bikomeye cyane ukabasha kubyitwaramo. Ntabwo bivuga ngo ngewe ndi bubashe kugira imbaraga zingana n'izawe. Niyo mpamvu bitari byiza gucira urubanza undi cyangwa se gukina n'umubabaro we. Nk'ubu ngubu urugero, twebwe ibintu twanyuzemo mu myaka yacu byari ibintu kuri ubu bidakwirwa mu mutwe, ariko umwana w'ubu iyo wifi ivuyeho
sibyo aca igikuba. iyo ifoto ye batayirayikinze bizana ikibazo, iyo channel itari kuzamuka, iyo harasinze ku ishuri. Ariko twebwe si ibyo gusa by'amagambo n'inkoni warazirya bya bindi. Rero ntekereza ko si byiza gukina n'umubabaro w'umuntu. Buri generasiyo sigira ibyayo. Ntekereza ko umutima wimenyera wawo umubabaro. Urumva benshi hano mu Rwanda ndetse n'ibihugu bidukikije ntabwo barabasha kumva ikintu bita depression, nk'uko duhereye tuvuga ko hari abantu bavuga ko ari umurengwe. Ubundi pastor, depression ubundi ni iki? Sinzi niba ndi bubone ijambo rimwe, ariko ni ibintu byananiwe gukwirwa mu mutwe. Umuntu agira ubwonko bw'iburyo n'ubw'ibumoso, bumwe bukora nka kamera, bundi bukora nka disque diribika amakuru. Hari igihe ubwonko butara amakuru mabi. Amakuru mabi arimo ijambo ribi wabwiwe, harassment mu kazi cyangwa mu muryango, gupfusha, ibihombo, indwara, ibintu nka bene ibyo. Hari ibintu mu by'ukuri bidakwirwa mu mutwe. Umuntu ashobora kumva ijambo ribi nimugoroba, akabyuka afite imvi ku mutwe hose, akabyuka yibagirwa, kandi ari ijambo gusa yabwiwe. Rero ntekereza ko ibyo bintu rero bidakwirwa mu mutwe, iyo ubwonko buje kubibika ku urundi ruhande, iki gice kibika amakuru ntabwo cyaremewe kubika ibintu bibi. Iyo hajemo ibintu bibi ntabwo bubyakira, bihita bijugunya. Iyo bigaruye hano urababwira ati ariko ngewe nshaka amakuru, simbika amakuru. Hahita depression nk'uko nayisobanura, bihita bitangira hahita hatangira intambara y'ubwonko. Iyo ntambara y'ubwonko rero izana ibindi bibazo byinshi cyane, ngira ngo turaza kubigeraho. Ni iyo umuntu nyene yagize depression nico kiba cabaye. Nkahita nibaza ngo ese hari ikigero runaka cy'abantu bakwiye kugira depression? Ubusanzwe udafite na nkeya n'uwatabarutse wavuye mu isi. Naho ikiri ku isi cyose kirayifite. Ahubwo ntekereza ko dukwiye kwiga uburyo tuyijera. Ni gute umuntu ayitwaramo. Ese nubatse imbaraga z'umutima zituma nimpura n'ibimpungabanya mbasha kubirenga. Tukiri mu isi, nibutse n'abakristo badukurikiye ko nta garanti Yesu yigeze aduha. Yaravuze ngo mu isi muri n'amakuba muhumure ngena nejeje isi. Ntabwo yigeze adukura mu makuba. Asenga aravuze ngo sinsabye ngo bakure mu isi, ahubwo bari mu isi ubarinda umubi. Ngo no kuvuga ngo urugamba rurakomeje. Rero ntekereza ko dukwiye kumenya ukuntu tubyitwaramo, ariko mu isi yo ntabwo tuzareka guhura n'ibiduhungabanya. Abantu bagomba kumva ko isi igomba kubamo, rega tutagize n'ibibazo, nta tandukaniro ry'isi n'ijoro. Hagomba kuba iryo tandukaniro kugira ngo tumenye uko tubijera. Ese umwana ashobora kuba yagira depression kuva ari mu nda? Ubwo urumva rero depression twavuga ko ishobora no kuba irimo n'akarande. Ubundi abahanga bavuga ko iyo wagize ihungabana rikomeye hanyuma ugatera inda cyangwa ugasama inda, umwana avutse ararivukana, biba uruhererekane rwo mu gisekuru. Ubwo aho ngaho ni nka kwa kundi umuntu ashobora no gukora ibintu kugira ngo agire inyungu y'ako kanya, reba y'ako kanya, ariko bikazagira ingaruka no kuba zamukomokaho. Ku cyiza ndi kuganira n'umuntu, izi social media yabashije kuzikoresha benshi tutarazisobanukirwa hano mu Rwanda, aho bimaze guterera imbere ntabwo habura nk'imyaka 5 hafi aho ngaho nibwo abantu babashije kuba basobanukirwa social media, ariko wabashije kuzikoresha mbere cyane abantu batarabasha kubisobanukirwa. Wahereye uvuga ko hari abantu ushobora n'ubu tugenda tubona ko hari ikintu bita abantu bafite depression baterwa n'iyi social media. Nakubaza ngo ku bumenyi ufite nk'umuntu watangiye mbere yabyo,
n'iki kigufasha kugira ngo simbizi wenda ushobora kuba nawe warahuye nayo ariko n'iki kigufasha uraza kugenda utubwira kugira ngo natwe tuzikoresha cyangwa n'abandi bose bazazikoresha tips nyine bashaka kwifashisha kugira ngo babashe kubibamo neza babikore neza ariko bitabangirije cyane. Urakoze. Nyewe mbona imbuga nkoranyambaga ziri netre, ico zisabye nico ziguha. Kuri YouTube ushobora kujya kurebaho pornography, ushobora no kurebaho uko biga guteka, ushobora kwiga uko barera umwana, ushobora no kwiga uko ukora ubusitani bwawe, ushobora kwiga ijambo ry'Imana nk'uko ushobora kwiga gukora ikindi kintu, design. Izo ziri netre, ico zisabye nico ziguha. Hanyuma hari igihe tutaba tuzi ico dushaka. Imbuga nkoranyambaga kuri nge ni igikoresho ciza mu kwamamaza ubwami bw'Imana no kwiyubaka mu buzima bwa buri munsi, ariko hari igihe tujyaho tutazi ico tugiye kuzisaba, hanyuma tugafata ibibonetse byose. Kuri nge nagiye mbabwire ko mu itangazamakuru content uri kwinjiza izakugiraho ingaruka, kubera ko itangazamakuru buriya abantu ntabwo bazukana mu itangazamakuru. Yani itangazamakuru niryo rigenera abantu ibyo bahitamo. Niba mu itangazamakuru mwavuze ko umukobwa mwiza ari ufite mu nda zero, hari abantu bazahita bareka kurya, banywa indimu nyinshi, igifu ha pressure kazamuke kubera ngo ni munini. Ariko ntiyagiye kureba umuganga, ntazi ngo afite ibinure bingana gute, ntazi ngo afite inyama n'amagufa bingana gute, ni gute nibiki nkwiye gufungura, ese nkwiye ibiro nzabigabanya mu gihe kingana gute. Washaka ko aryama ijoro rimwe akabyuka yananutse, wenda n'iby'itangazamakuru ryavuze. Niba rivuze ko umukobwa mwiza arute nk'igisabo, ejo uzabona mu mujyi bacuruje imyenda irimo y'imbere irimo matera cyane, wagezweho nko kwibagisha. Yego. Yani ibyo bintu byose ni biri mu binyura mu mbuga nkoranyambaga. Rero ntekeza ahubwo tuzi ico dushaka ku mbuga nkoranyambaga. Tuzi kujonjora inkuru yamamaza, isebanya, propagande. Inkuru ishobora kuba mu by'ukuri ikubiyemo ibintu byinshi. Ni byiza ko tugira ubwenge bwo kujonjora. Kuri nge rero imbuga nkoranyambaga ni igikoresho cyiza, ariko mu gihe uzi wowe icyo ushaka. Icyo nasorezaho, hari ukuntu abantu bazikoresha mu bibazanira inyungu, ariko natwe tukaba tutazi uburyo. Nk'ubu reka nguhe urugero, iPhone 15 na 14 na 13 mu by'ukuri nta hantu zitandukanye. Ushobora kuba ufite iPhone 14 cyangwa na 13 kuko itangazamakuru riri kuvuga ko ari brand nshasha yaje, ukarara udasinziriye kandi zose zikora bimwe, hakabamo n'aka depression, sibyo? Bigahita bikuzanira depression. Imodoka ya voiture ni jipe, twese mu Rwanda nta muntu urenze umuvuduko wa 60, sibyo? Ni imodoka yawe ari nzima, utegeza ko kudatunga ijipe hari ikintu bigutwaye. Ariko kuko ari byo biri kwamamazwa, bishobora gutuma ujya gufata inguzanyo, ntuyagure mu yo wungutse, ahubwo ukayigura mu nguzanyo, ejo utazanabasha no kwishura. Hanyuma nibaza kugutereza camunara, depression kugira ngo uzagira nke ni nyinshi cyane. Yani ntekereza ko ibyo nibyo dukwiye kumenya kujonjora. Ese ibi bintu ndabikeneye? Ese ubuzima ni amarushanwa? Nkwiye gukora cyane, nkwiye gukora ibyo nakagombye kuba nkora, nkwiye kubona ibyiza, ariko bivuye mu cuya cange bitari gusa kubirota. Yani imbuga nkoranyambaga zituma turota ibintu, kubaho nk'uko abandi barunaka babayeho. Ibyo bintu mu by'ukuri ntabwo biri ukuri. Rero ntekereza ko dukwiye kugira ubwenge bwo kujonjora. Ubwo umuntu abajene bari kubasha gukoresha social media ubu ngubu, ni ibintu bishobora kuguhereza ubushobozi. Ntekereza ko nubwo bushobozi iyo ububonye ari bwo butuma bugushira no kuri iyo pressure wavugaga.
bagakwiye kuba bakoresha imbuga nkoranyambaga gute kugira ngo bikumire izo depression? Ntekereza ko imbuga nkoranyambaga nakubwiye ko ukwiye kubuza icyo ushaka. Hari inkuru nasomye banza ari ku gihe.com sinibuka y'umumotari agiye mu muhanda vuba, afite amahirwe ko azi icyongereza, hanyuma agakoresha statiye buri munsi uko agiye mu muhanda agapostinga, uyu munsi ndahagurutse ngiye mu kazi. Niba hari abantu 100 bamukurikira byose ahita abona abakiriya. Nyuma abantu yakorera yaha serivisi bamugiriye inama yo gukoresha TikTok. Noneho abanyamahanga baramuyoboka. Ni inkuru nasomye, ntegeza ko n'abadukurikiye bayibonye. Aje mu muhanda vuba ariko kuri ubu yishimiye akazi akora, kandi imbuga nkoranyambaga zamufashije kugera kuri atabasha kugera. Kandi ikintu cyanejeje kuri we, afite n'indoto zireba kure, ku buryo yumva azatanga umusanzu mu kubaka igihugu akoresheje uburyo bwe bworoshye cyane bwo kumenya gukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo bwiza. Rero ntekereza ko umuntu ari gukoresha imbuga nkoranyambaga yenda abona dukeya, ariko hirya barimo kwamamaza brande y'urukweto rugura 1,100. Kuri ngi 1,100 bishobora kubigishora ahubwo. Kandi ubwo uwamamaza urukweto aramamaza n'isaha ya touch, aramamaza na telefone, aramamaza n'ikoti ry'500. Yego, bizashiduka ugonze igikuta cyane. Yani rero ntekereza ko urubyiruko rwacu bakwiye kumenya niki dushaka. Ndagura urukweto ndi bwambare amezi 3 rukaba rurangiye kandi rugura 1,100, ariko nshobora no kugura urukweto rw'25,000 nzambara imyaka 2. Utekereza ko mu myaka 2 utazaba umaze kunguka ibintu byinshi? Aya mafaranga wasevinze ni menshi. Rero ibidutera depression bimwe biterwa n'ibyo tukura hanze, ariko n'uburyo natwe twubatse muri bya bice 3 navuze. Iyo uzi kubijera biragufasha. Yego. Nakubaza ngo ubundi depression igira ibyiciro? Ntabwo reka dukoresha imvugo yoroshe kumva. Iyo umuntu ahuye n'umubabaro, iyo umuntu ahuye n'ibimubabaza, amarangamutima arakomereka. Yego. Iyo amarangamutima akomeretse ntavugwe, bizana agahinda. Yego. Hanyuma iyo ugize agahinda kabyara agahinda gakabije. Agahinda gakabije kabyara intimba. Numva birakura. Yego. Niyo mpamvu niba n'ibikubabaza, shaka inshuti yawe mu biganireho. Ubu se ko abantu batakizera abandi? Yani ikintu nzi kiri ukuri, iyo ntawe wizera nawe ntawe kwizera. Ariko si impamya ko mu isi yose nta bizerwa barahari benshi. Ahubwo ni bya bindi nyine rimwe na rimwe tutazi ngo turashaka nde. Nahindura hari gutinda. Yego. Yego. Nakubaza ngo kuri ubu ngo wenda katusinze wenda ijanisho uratubwira ku isi kumuzandengo ku bagabo n'abagore niye higanje depression cyane? Ni ku bagabo. Kubera ko abadamu buriya Imana yabaremye neza. Yagize ibintu bimubabaza ararira. Kandi aravuga. Uko avuga, uko arira birasohoka. Ariko umugabo abibikayo, ugashiduka uruhara rwaje, ugashiduka imvi zaje, ugashiduka wibagiwe. Sinzi niba mwarabonye inkuru ya OMS ivuga ukuntu intanga z'abagabo ziri kugabanuka ku isi. Biteye ubwoba, bavuga ko ibonye abagabo 5 bari hamwe, 2 bose bafite ikibazo cyo kutabyara. Biterwa n'iki rero? N'umunaniro w'ubwonko ukabije. Ya mibabaro yose wagiye ubika bya bintu byose kandi ubyita kuba umugabo.
urumva iyo bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, wakwibaza ngo atemba ajya mu gifu ni mu mara ako kana atemba ajyamo karahaganayo. Yani ibyo bintu wabitse byuzuye umutima, ejo nibyo bizakuzanira gupfa ukanyutse, kubera ko niyo urebye ku isi abantu bapfa cyane ni abagabo. Bamwe bavuga ngo nuko bakora imirimo y'ingufu cyane, yego, ariko nanone ngewe nahamya ko biterwa nanone n'imibabaro iremereye abantu babitse, bakabijera nyine mu kuba abagabo, ntibamenye ko kubisohora biri ngombwa, bikarangira bibishe. Bishobora kuba akazi kenshi bakora, bishobora kuba imibabaro babitse, bishobora kuba intambara ziri ku isi nyinshi zigwanwa n'abagabo, ariko ku isi urebye abantu bapfa cyane n'abagabo. Ukabona ku isi muri rusange, turaza no kumbwira mu Rwanda, turebe mu isi ko aho duherereye naho tuhaganireho. Ubona ari ibiki cyane biganje mu gutera abantu depression kuri ubu ngubu? Mu Rwanda dufite amateka twanyuzemo, jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Kuri ngewe abankurikiye baraza kumbabarira, ntabwo mu mutwe wanjye harakwigwamo igisobanuro cya jenoside, kuko numva birenze. Okay, reka nguye nk'urugero, nakubwiye ko umuntu ashobora kumva ijambo ribi nimugoroba, mu gitondo akabyuka yagwaye diabete. Umuntu ashobora kumva ijambo ribi nimugoroba, ejo akabyuka ibintu byose abyibagirwa. Noneho uhita ureba umuntu yamaze amezi 3 yiruka ubuzima atazi igikurikiraho, amezi 3 agashira. Utekereza ko hagiyemo adrenaline ingana gute mu maraso? Nyinshi cyane. Yani jenoside ni ukurimbura ubumuntu, ni ikintu kirenze uko umuntu yagitekereza. Yani sinzi niba isi izabona ikindi gisobanuro kiruta ibyo batubwira, ariko nge numva birenze kuruta. Yani kunyura muri ayo mateka rero ni ibintu bigira ingaruka z'igihe kirekire. Yego, icyo ni kimwe. Hanyuma ikindi, hari ibibazo byo mu muryango. Kuri ubu ibibazo duhura nabyo ibyinshi ni ibiri mu muryango bw'agaciro. Mu miryango hagiye harimo ibintu, uyumva inkubiri y'abagabo bica abagore, abagore bica abagabo, abantu biyahura n'ibindi. Kuri nge nibonye abana benshi biyongereye mu muhanda, ubwo uhita ubona mu muryango uko bimeze. Iyo urebye ukuntu abantu bayoboka ibiyobyabwenge n'ibindi, bigaragaza ko haba hari ikibazo mu muryango. Rero bifite imizi miremire, nuko bimeze mu by'ukuri. Ugasanga rero ukuntu nuza nasomye ku bushakashatsi nabashije gusoma, ni uko ku isi muri rusange abagore aribo baganje mu kugira depression. Twabaza kubera iki abagore aribo bafite imibare impuzandengo yo kuba baganje ku bagabo kuba bagira depression. Abadamu, nge nakubwiye abagabo, hanyuma nawe ubuze abadamu. Ntabwo ndi kure cyane y'ubushakashatsi bwakozwe. Abo navuze abagabo nabigiraho ingaruka ziremereye. Abadamu, ikintu gituma aribo ku isi bagira depression nyinshi, ni nabo bagira imirimo myinshi. Yego, urumva, ntanga urugero, mushobora gutahana ubukwe n'umudamu, hanyuma mwataha wowe ugahita ucana televiziyo ukareba umupira cyangwa amakuru, wowe agahita ajya mu gikoni, agahita akuzanira icyayi, agahita ajya gusasa, agahita areba abana, agahita ategura n'umunsi w'ejo. Sibyo? Ibyo bintu byose hari ubwo bihuriramo n'ibimugora. Kandi wibuke ko abadamu kare bari ababa mu rugo, none ubu nibo biruka cyane bajya gushakisha ubuzima kuruta n'abagabo. Urumva, fata akazi gasanzwe kandi ntibyamukoye inshingano zo kubyara no konsa no kwita ku mwana, nta nubwo byamukuyeho inshingano zo kwita nanone ku rugo. Urumva ukuntu ari byinshi. Ni gute byaburamo depression?
wanasara. ahubwo icyo navuze baturusha ni uko bo bafite uburyo bayisohora mu kurira mu kuvuga kuruta abagabo rero nubwo atari bo bahura na nyinshi ariko nibo yica cyane. Usanga kenshi hari nk'utuntu na duto umuntu ashobora kwibaza iki kintu cyatera depression, ariko ugasanga gishobora kuba cyatera depression. Ese kubura ibitotsi byatera depression? ahubwo nabyo ubwabyo kubibura nabyo ni ikindi kibazo. Ntabwo bishobora gupfa kubura gusa, haba hari ikibazo cya stress umuntu afite cyangwa ari muri depression. Ntekereza ko wagiye ubivugamo mu buryo bugize, ariko ushobora guhita yibaza ati ni izihe mpamvu zishobora gutera umuntu depression? Ntabwo dushobora kuzirondora zose, ariko ishobora guterwa n'ijambo ribi wumvishe, ishobora guterwa n'ibikorwa bibi wakorewe, bishobora guterwa na environment murimo. Ntanga urugero, ntabwo uzi ko Sebeya yatwiciye abantu ubushize. Uyu munsi ntabwo inkuba ziri gukubita. Kare twazumvaga Rutsiro gusa, ariko na Mutara zagezeyo, aho wumva ngo inka nka 10 zapfuye, abantu bangahe bakubiswe n'inkuba. Hari igihe ibyaremwe byigaragambya, nabyo bikazana ibibazo. Biva ahantu henshi. Ikintu uvuze nibuka hari umukecuru twigeze kuganira, ari nko mu myaka 85, arambaza ati ariko ngo uracyabona za nyenyeri zabaga ziri hejuru mu kirere twabonaga nijoro? Arambaza kubera iki tutakizibona? Urashoka yenda ko ibyuka biva mu nganda byatwikiriye bikaba byinshi, byarabihumbye, ikirere kigenda cyihinduranya mu buryo ibimenyetso nk'icumi byibuze waba ufite bishobora kwereka ko umuntu yugarijwe na depression. nubwo musaba 1000 nabikubwira. Sabye 10 byibuze. Icyambere harimo kurakara no kuvuga nabi. Hari ukuntu ubona umuntu yananiwe gukontorora umujinya, akantu gato bigasa nkaho ari kabisembuye. Babyita imbarutso. Ikindi wavuze no kubura ibitotsi. Ikindi no kwigunga, ukajya wumva ubuzima budafite igisobanuro, kumva kuba wenyine nibyo byiza. Ikindi no kwibagirwa. Ikindi no kwica gahunda. Ikindi no kubesha. Kubesha nako ni depression. Donc iyo umuntu abesha aba ashaka guhisha uwo ari we, akerekana uwo atari we. Niyo mpamvu kubesha babibara mu ndwara zo mu mutwe. Ikindi no kwihenura. Donc hari abantu bavuga ukumva ukuntu burya ari kuvuga, donc niwe ku isi, niwe wenyine, niwe mu bintu byose. Ngewe nagize ibi n'ibi, ngewe nakoze ibi n'ibi, byose bigaruka kuri we. Ni ikigaragaza ko umuntu atangiye kugira ibibazo. Aho utararenga gukomeza, hari ushobora kuvuga ati ngo akantu ubona se urujya ukabona abantu bajene bagapostinga cyangwa abandi ngo self love. Aho ntiwaba ugiye kubangamira wa cya kintu bavuga ati ngo burya ngo uzabanze wikunde. Yani kwikunda ndemeranywa nabo, ariko kwikunda kurengereye, donc kugaruka kuri wowe gusa. Ni ngewe ugomba kubwirwa neza, ni ngewe none ukagerekaho kwirarira ibintu bikomeye. Ni bigaragaza ko ufite ikibazo mu mutwe. Mu by'ukuri ubundi Bibiliya iravuga ngo ibyo mushaka ko abantu babakorera namwe aba ari byo mu bakorera. Urukundo ruryoha iyo ubasha kurwakira ukabasha no kurutanga. Birashoboka ko umuntu ashobora gukira depression? Yego, birashoboka, ariko iyo ikiri ku rwego rwa mbere. Iyo ikiri ku rwego rwa mbere habaye ibyiciro. Iyo ikiri ku rwego rwa mbere ushobora kuvugwa ugakira.
n'urwego rwa kabiri birashoboka, ariko urwego rwa gatatu n'urwa kane bazaguha bekiye gusa bazaguha imbago ukandagire ugenderaho, ariko nta n'ubu kibasha gukira. Yani biba bimaze kuba chronique. Buriya abantu benshi bajya kwivuza wenda nta urugero kuri kanseri, bajya kwivuza kanseri igeze ku rwego rwa kane, kandi urwego rwa mbere n'urwa kabiri baragufasha. Ariko iyo byageze igihe ubwo tugaruke kuri depression cyangwa ikintu bazagukorera, bazaguha imiti, nizo ni sebekiye kandi y'ubuzima bwose. Niyo mpamvu kwitaho bwa mbere ari byiza cyane. Hari umuntu ukubwira ati ngiye maze umwaka ntasinzira, kandi ukanabiri normal, ariko uko igihe kiziyongera niko uzasinzirizwa n'imiti, kandi ikindi gihe bari gufasha umubiri ku buryo ubasha gusinzira nyine umubiri wikoreye ibitotsi. Nahita nibaza se umuntu wigeze arwara depression yakongera akayigira nyuma yo gukira? Yego. Biterwa, nigeze kuvuga ko Yesu ntigeze aduha garanti ko tutazaca mu biduhungabanya. Ahubwo abadukurikiye bamenye ko mu isi nta buryo buhari twavuga ngo burizewe kutazongera guca mu biguhungabanya. Ahubwo dukwiye kubaka mu Gifaransa icyo bita resilience, imbaraga. Dukwiye kubaka imbaraga zidufasha kwitwara mu bibazo. Ngubu urugero, ndashaka gutanga urugero rwa Bibiliya. Dawidi igihe yahura na Goliyati, Goliyati yaje amusatira. Uko Goliyati yatera ubwoba cyane Dawidi, niko yarushaho kwiruka amusatira. Muri depression rero hariho uburyo bubiri. Hari uburyo bwo guhunga n'uburyo bwo kuyisatira, ugahangana nayo. Kavuga ati ndi imfubyi, ariko nubwo ndi imfubyi hari umuntu ashobora kuba ari imfubyi agahita avuga ati ariko ubundi nditwara neza ngo nereke nde, ni data, ni masenge, ni mama, ni mubyara wa agahita anywa itabi. Ntitwamucira urubanza kubera ko umubabaro yananiwe kumenya uko awitwaramo, uhita umukoresha ibyaha. Ariko hari undi uvuga ati ariko kuko izina rya data rizima, ninitwara nabi nzaba mbahemukiye nubwo batandeba, kandi na sosiyete nayo ngomba kuyibanira neza. Akavuga ati nzaba umugabo. Urumva ko ni ikintu kimwe, abantu babiri bitwayemo mu buryo budasa. Hanyuma ntekereza ko reka mbwira abantu badukurikiye ikintu bakwiye kwitondera. Ibikomere bitavuwe bikoresha abantu ibyaha, bitera indwara, byinjiza abadayimoni, bishobora gutuma umuntu ashidikanya Imana, byica ejo hazaza, byica imibanire yawe n'abandi, ibyishimo birayoyoka. Bigitangira ari igikomere, ntabwo ubuzi ko bizabyara ibyo byose mvuze, ariko iyo bititaweho bishobora kugeza umuntu kure kuruta uko yabitekereza. Ndumva nahita nakubaza kugira ngo ntaza kwibagirwa, tubwire kuri bya bice stage za depression. Uravuze ko hari ibice, hari faze ya mbere akaba n'iya kabiri. Ntekereza ko nagisubije. Iyo bitangira ari umubabaro, wahuye n'ibikubabaza, hanyuma amarangamutima arakomereka. Ntabwo tuzi ko igikomere kitavuwe kibora cyangwa cyaguka. Uko ukomeza kutabyitaho, uzashiduka igikomere cyahindutse indwara. Indwara abantu bamwe bagwaye zijyanye n'umutima ukomeretse. Ejo uzashiduka diyabete yaje, uzashiduka wibagirwa, uzashiduka ubuzima butagifite igisobanuro. Hanyuma hazatangira kuza tendance yo kwiyahura, kumva ko ubuzima bukwiye guhagarara. Birakura bikaza kugeza igihe nyine bikugeza ahantu hatari heza. Wabwirwa n'iki ko uburwayi runaka cyangwa
ubwo ari bwo bugutera depression? ubugwayi indwara nayo ubwayo iyo wagwaye indwara isanzwe umva isoko y'indwara ni nyinshi. Hari indwara zisanzwe z'umubiri, hari ziva ku marangamutima akomeretse, hari n'iz'uruhererekane mu muryango. Bishobora isoko y'indwara ni nyinshi. Hari n'iziva ku buryo witwara, kubera ko umuntu arimo kunywa twatuyoga njya numva twitwa amazina yose, sibyo? Atariye, utekereza ko mu myaka 5 azaba ameze ate? Umusatsi uzaba waracuramye, kubera ko azinywa atariye, azinywa atitayeho. Birumvikana rero, ntekereza ko indwara ziva ahantu hatandukanye, ntabwo ziva kuri depression gusa, ziva ku bintu byinshi bitandukanye. Hanyuma indwara nayo ubwayo irahungabanya. Utekereza ko nk'abantu bagwaje igihe kirekire, sibyo? Umuryango wose wihomberamo. Mwese nta kandi kazi mukora, bitwara amafaranga, bitwara nabyo ubwabyo urumva ko bikomeretsa. Rero hari indwara ishobora gutegwa na depression cyangwa se guhungabana, ariko nanone nayo ubwayo iyo ari indwara isanzwe nayo izana guhungabana. Wabwirwa n'iki se ko depression iyo ubwayo ari gutera uburwayi runaka? Birashoboka? Ntekereza ko niyo mpamvu haba abaganga, niyo mpamvu haba abaganga, niyo mpamvu haba abakansara. Nibaza ko ni byiza kuganira n'abo bantu bafite ubwo bumenyi kugira ngo umenye inkomoko y'ibyo uri kunyuramo. Ushobora kumenya niba ari indwara isanzwe, ushobora kumenya n'ibiterwa n'agahinda gakabije. Ari abantu bakuru n'abajene kuri ubu ngubu ni bande biganje mu kugira depression? N'urubyiruko. Nkurikije iby'ibitaro by'Indera bivuga, ubona urubyiruko ruri kuzamuka cyane mu bijyanye n'agahinda gakabije. Reka turi no kugana ku musozo w'ikiganiro. Bino ni ibintu byinshi dushobora kuganira, byose ntabwo twabimara ngo tubiganireho, ariko abadukurikira abo bazagenda baduhereza muri comment ibyo dushobora kuganira, ko ibyo tuganira ni ibiri muri twe, ntabwo twamenya byose. Hari ibyo uzi, hari na experience ufite wowe, hari n'izo dufite. Ibyo tubasha kuba twaganira twe nibyo dushobora kuba tuzi, n'abanzi pastor nawe ari byazi, tukabasha kuba twabisharinga nawe muri comment. Niyo mpamvu bakoze izi mbuga bashizeho comment kugira ngo habe ubwisanzure no gutanga ibitekerezo. Ni uruhare rwanyu. Pastor, sinzi rwose tuzabiganiraho mu buryo nk'ubutaha, dushobora kuzaganira wenda ku buryo depression yugarije urubyiruko. Sometime ngenda mbona kenshi ari natwe tubyikurira cyane. Sinzi icyo wavuga ku byo tumaze kuganira cyangwa ikindi ushobora kongera? Yani icyo nagira ngo mbwire abadukurikiye ni uko ibikomere by'umutima birakira. Depression irakira, ariko iyo witaweho. Gerageza urebe umuntu wizeye wagufasha. Ushaka umukansara kuri hafi agufashe muri urwo rugendo rw'ubuzima. Ntutegereze kugera ahantu hakomeye hagoye. Ndavuga uzabeshwaho n'imiti. Gukira birashoboka. Hanyuma iciza, hariho utuntu nka 4 cyangwa 5 nkunda kubwira abantu. Nibiki byakubayeho? Niki byagutwaye? Ninde byakugize kuba we? Nuruhe ruhare rwawe muri byo? Hanyuma n'ubuhe buryo bwo gukira? Ibi bintu 5 iyo ubashije kubimenya, gukira birashoboka. Hari abantu rero nk'urubyiruko, reka dufate urugero. Uyu munsi ari muri yabaswe no kwikinisha. Wibuke ko byatangiye ijoro rimwe, hanyuma birakomeza agera igihe abimbata yabyo. Hirya bizamuzanira agahinda gakabije. Hanyuma ntiyibuka uruhare rwe mu kwinjira muri ibyo bintu. Ntazi n'icyamuteye kumera gutyo.
hanyuma agahita atangira kugwana no gukata amashami. Ubwo ni ingaruka zibimubaho. Ubwira urubyiruko ni uko gukira bishoboka,